Abaheburayo cumi na kabiri ku murongo wa cumi na kane twongere dusome Zaburi ya 29 ku murongo wa 11. Abaheburayo 12 ku murongo wa 14 na Zaburi ya 29 ku murongo wa 11. Mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'ukwezwa kuko utejejwe atazareba umwami Imana. Amen. Some Zaburi. Zaburi ya 29 ku murongo wa 11. Uwiteka azaha ubwoko bwe imbaraga, Uwiteka azaha ubwoko bwe umugisha ari wo mahoro. Amen. Subiremo. Uwiteka azaha ubwoko bwe imbaraga, Uwiteka azaha ubwoko bwe umugisha ari wo mahoro. Amen. Abo tutabanye ejo, amazina nitwa Nkomezi, dutuye Nairobi. Dusengera mu itorero ryitwa Release International Mission, aho niho dukorera umurimo w'Imana. Muri iryo torero niryo dusengeramo. Rero dushima Imana kuba hano iwanyu. Imana ishimwe cyane. Dushimiye abayobozi b'abanyamasengesho, Imana ibahe umugisha. Dushimiye n'abashumba bose babemereye gukora amasengesho cyangwa igiterane. Imana ibahe umugisha. Amen. Abanyamasengesho barasa n'ijisho ry'ikanisa. Ni ukuvuga ngo ikanisa ritagira ijisho, murazumva namwe. Hello. Abanyamasengesho n'ijisho ry'ikanisa. Ni ukuvuga ngo ikanisa ritagira binginzi, urumva namwe uko riba rimeze. Rero dushimiye abashumba bacu bashigikira abanyamasengesho gusenga. Imana ibahe umugisha. Dushimiye kubona n'abantu bose abo twavanye Nairobi. Imana ibahe umugisha. Namwe mwese abo tutazi n'abo tuzi, Imana ibahe umugisha. Rero tuge kuganira ijambo mu minota itari myinshi cyane. Batekereje igikorwa cyiza cyane cyo kuvuga hejuru y'amahoro ndetse no kwezwa. Ejo twavuze yuko umuntu atanga icyo afite. Umuntu udafite amahoro biragoye cyane kuyatanga, kubera ko umuntu atanga icyo afite. Amen. Utanga amahoro n'uyafite. Tegere ndaganira nitonze cyane kugira ngo twumve iri jambo. Ufite amahoro ashobora kuyatanga. Udafite amahoro biragoye cyane kuyatanga, kuko umuntu atanga icyo afite. Hari amahoro y'uburyo bubiri. Hari amahoro yo mu mutima, hakaba no gutanga amahoro y'imibanire myiza abantu ku bandi. Amen. Birashoboka kuko umuntu utarakizwa, aba bene data bashobora kugira imiterere yo kubana n'abandi amahoro, bagahesha abandi amahoro. Ariko amahoro yo mu mutima uzu yatanga n'umwe, ni umwami Yesu. Niwe mwami w'amahoro yo mu mutima. Amahoro rero tugiye kuganira nayo mahoro yombi, ariko cyane ninjoro nasenze umwuka arambwira ngo mvuge amahoro yo mu mutima, kuko amahoro yo mu mutima atangwa na Yesu gusa. Kandi umuntu agira amahoro afitanye ubusabane n'Imana. Iyo umuntu atagifitanye ubusabane n'Imana, nta mahoro yo mu mutima aba agifite. Hello. Tegere iri jambo cyane. Kubera ko umurimo wa Satani
nukubuza abantu amahoro yo mu mutima. Umunsi yatandukanyije Adamu na Eva n'Imana niwo munsi Adamu na Eva babuze amahoro, ariko kandi bayaburira muri Eden. Umunsi Eva na Adamu babuze amahoro kandi gitangaza bayaburiye muri Eden, ni umunsi ubusabane bwabo n'Imana bwashize. Umurimo ukomeye wa Satani ni ukubuza abantu amahoro yo mu mutima, niwo murimo ukomeye cyane Satani azazana, kubuza abantu amahoro yo mu mutima. Umuntu ashobora kugenda, ndabaza ikibazo, ese uyu muntu batonganye n'uwabo mu nzu mugatongana ukuntu nyine kujya gusanzwe ugasohoka urakaye bitewe n'uko mwavuganye, wagera hanze ugahura n'abagenzi bawe mukirirwa na mugaseka mukakirigugubwa neza cyane, ese uba wishimye? Nabajije, uba wishimye? Kandi iyo utashe iyo ugeze ku mujya ya mapepo wasohokanye niyaza yamagufatiraho, siko bimeze? Ni ukuvuga ngo uyu muntu imbere y'abandi arishimye, agaragaza ishusho yuko yishimye, ariko nta byishimo zo mu mutima afite, kubera ko hari ikintu cyayabujije, hari ikintu cyatumye ayo mahoro yo mu mutima abura. Amen. Rero dufite abantu benshi baririmba badafite amahoro, basenga batagira amahoro, bayoboye amatorero badafite amahoro, babayumbe batagira amahoro, kubera ko ubusabane bwiwe n'Imana ntabugihari. Iyo umuntu atagifitanye ubusabane bwiwe n'Imana ababuze amahoro, abatakaje amahoro, nubwo wose n'uyafite ariko ntayo ubufite. Nicyo gituma mubona abari abanyembaraga kera n'abari abanyamwuka kera bunyine bararamba, kubera iki? Ntibapfuye, barahari. Byagenze gute? Hari ikibazo cyaba. Nimba dufite abagabo bari abanyembaraga, bari abanyamasengesho, bari buzuye umwuka wera uyu munsi wa none, bakaba batarapfuye ariko barambaraye, hari ikibazo. Hari. Nimba dufite abagore bari abanyembaraga, bakazabirwa, bahinga, bagasenga, bakirwa basenga, ariko ubu nyine bakarambarara batarapfuye, hari ikibazo gihari. Iyo umuntu ataniwe gusenga abananiwe iby'Imana, umuntu ananiwe gusenga abananiwe umurimo w'Imana, iyo umuntu ashoboye gusenga iby'Imana byose aba bishoboye. Hello, turi kumwe? Mwumva iki kintu cyane? Kubera ko turi mu bihe abantu benshi basubiye inyuma, abantu tibagisenga, abantu tibagisenga, kandi mureke mbabwire iki kintu. Habamo abantu babiri, habaho umuntu wo mu mubiri, hakabaho n'umuntu wo mu mwuka. Njewe w'umubiri tunzwe n'imitsima n'ibibindi mwamutugaburira, kugira ngo uyu mubiri ukomere, ugire imbaraga, ushake ibindi biryo. Njewe wo mu mwuka, ibiryo byanje byo mu mwuka ni ukwegera, ni ugusenga no gusoma ijambo ry'Imana. Ibyo ni byo biryo by'abanyamwuka. Ni ukuvuga ngo iyo umuntu atagisenga, umuntu utasoma ijambo ry'Imana, iwe wo mu mwuka ntaba ariho. Amen. Tegere cyane, kubera ko kandi turahumuriza n'abantu iwacu harasenyutse, muhumurike cyane. Amen. Uko dufite ibibazo by'imuhira, niko dufite n'ibibazo zo mu mwuka. Uko twaye dutakaza imuhira tugatakaza iby'agaciro, niko no mu mwuka twaye dutakaza abagabo b'imbaraga n'abagore b'imbaraga n'abasore b'imbaraga, turimo turatakaza ingabo zikomeza agaciro mu mwuka. Kandi biravuga ngo intwaro zacu ntizimeze kizaba, kitugwana n'abafite amaraso
numubiri tugwana nimyuka rero nsewe wo mumwuka iyo negera imana iyo senga ngasoma ijambo ry'imana mumwuka ndakomera kuko mumwuka niho duhangana n'intambara zimyuka mibi y'abadayimoni rero iyo umugabo utazusenga ukaba umugabo udasoma ijambo ry'imana ti wambwira ngo ngone sabada Tibishoboka kumukristo yonanirwa gusoma bibi. Tibiba. Ta mukristo uzunanirwa gusoma. Ta mukristo uzunanirwa gusoma. Tibiba. Bibi. Uko umuntu adashobora kunanirwa kujya umutsima keretse arwaye. Niko n'umukristo yonanirwa gusoma bibi keretse arwaye nawe. Mu mwuka. Ese ni gute nyine umukristo yonanirwa gusenga? Kwa gakiza kari connected no gusenga gahuye no gusomeja ni jambo rero tiwobaho mu mwuka utagirisha tiwobaho mu mwuka utazuse wobaho gute rero tibishoboka kumukristiyonani kwa gusenga no gusoma bibiliya tibibaho abantu bananirwa gusoma kino gitabo n'abantu gusa batatu umuntu utarakizwa biragoye gusoma bibiliya no gusenga umuntu utarakizwa yosenga arasenga icyatazi aho gusoma chapitre imwe hano yosoma silabise impapuro 500 ariko gashapitre kamwe ko muri zaburi ibitotsi bikaza byose wone umuntu wa mbere ariko yokora imirimo yose mu kanisa yobwiriza yohagarikira yotangira kanisa bigakunda yoririmba bigakunda yohanura bigakunda ariko gusoma bibiliya ni ibyo by'umwuka utagira umwuka ti yo isobora tumpe bwana tukufu bwana sefewe umuntu utarakizwa biragoye cyane gusoma ijambo ibi ni ibiryo sabanyamwuka ibi ni ibiryo sabanyamwuka iyo umuntu akagukura mu mwuka azaga ibiryo Yesu yaravuze ngo nimuguma muri ijambo amagambo yanjye akaguma muri mwe none wewe usanesha gute utagira ibiryo udakomeye utabaho wonesha gute abadayimoni wonesha gute imbaraga z'abadayimoni Pawulo yabibwiye Abaefeso ngo abo dugwana nabo nabatware nabafite ubushobozi ni imyuka none wewe wonesha gute izo ni zo ntambara zikomeye cyane dufite mu mwuka umuntu azagira intambara wenyine akayigwana iyo umugabo agahura n'intambara umugore ntayimenye umugore agahura n'intambara umugabo ntayimenye abana bagahura n'intambara babyeyi ntibabimenye abasumba bakagira intambara abakristo ntibabimenye umuntu agahura n'intambara iyo mu mwuka iyo mu mwuka agatsindwa cyangwa agatsinda nibyo bibazo dufite ubunye mukabona umuntu yabaye undi muntu yatsinzwe ke mu mwuka zagenze gute ko asigaye avuga nabi ke yaratsinzwe mu mwuka ko atakazamera kujya ke ko asigaye avuga nabi timuzaho yahuye n'intambara Shinda, chivuya kushi. Shinda kila sa. Mungu anatupa. Nguvu ya kushinda. Tumuti Yesu nasi. Tutashinda. Shinda kila saa Mungu anatupa nguvu ya kushinda tumuti Yesu nasi mtu yase mumuka bikaba ngo ndungana mutoyo zigusenga tazagira ubwo kandi ngo azakungwa ne kugira ati gusenga
umwana mutoya kuki uzi gusenga aba daimoni bazabamwege abari umuriro mwisi yo mumwo kandi gusenga no kuvuga sukuvuga usenga sukuvuga nimba umugaba ashobora kwirwa vuga akirwa ariko kananirwa kuvuga iminota 5 yasengera urugo rwiwe akanwa amacandwa gakama ariko yeri wavuga usenga suko abanyatege usenga nuko abanyamwuka nibijyo byabanyamwuka nguvuya kushinda ya kushinda inazashita Wanu wana tulema na ishara kubwa zitafuata na wana Tere haleluya sirindwe zo gushima Yesu Haleluya Asobora kugambanira urugo rwiwe naba kuko guse gambanira umugabo cyangwa akagambanira urugo rwiwe iyo umuntu atayasenga ubwe ngo satan ngo hari byanje byose injira imusumba tazase abagambani kanisa yes abari gambane arebwe ngo satan igi ntama zose uzima tibishoboka kuba Kati vita shali tuwe na odani Mungu diye kutu yetu ya jabu Tuwamini nesu na ishara kubwa Vita kuwa tanana amini Halo! Familia yangu watoto wabariki umugabo kananirwa kuvuga guki minota 3 akirwa vuga shambri yabo bagabo mwizina onde yakatu shambri kirekeza impanzi zituma udasenga wo numwanzi wawe impanzi zituma utegera imana yawe kandi gusenga no kuvuga wana nakutamani ndani ya maisha yawe umumama kire kuvuga ariko waza gusenga ibitotsi zose bitangaba ni kuvuga ngo mana we ndakuyegereje mu wanjye kananirwa kuvuga gutyo akirwa vuga shambri impamvu yose zituma udasenga uwo ni uwo mwanzi wa tumpe Bwana utukufu haleluya Bwana sasa kibisoboka ko umukristo yonanirwa gusenga ni ibiryo bya buri munsi ni rahisi biroroshe biroroshe ni rahisi sana Nyinyi wase! Wase! Mutawezaje! Muzona ni kwa guta! Muzona ka guta kujana! Muzona ka guta kutukana! Muzona ka guta kugwana mnikanisa! Mutasa musengima! Mutasa mwegerima! Biravangwe umwegerima ngona izabege iyo umuntu ateye intambwe yo kwegerima imana naiza yirukanga ngo ngwegerima ngo nayo izange erega gusenga no kwegerima iyo tegereyima hari ibindi biza bikwegera kandi byo biza bikwegera ni wo mwanzi wawe
Nse ni gutanyina umukristo nanirwa gusenga. Niki umuntu akunda ino mwisi munsi ijuru. Niki yaciza mu mubiri. Waze niki ciza kiruta ibindi bintu zose ino mwisi. Ino mwisi. Apana mu mwuka. Niki ikintu ciza. Ni faranga. Niki cyakabiri. Urugo rwawe cyamane hari kutavuze eh umwana w'umuntu niwe kuruta ifaranga hari abantu bafite ifaranga ariko babuze hari nabandi bafite imijyango myiza ariko nta mahoro bayifitemo nukubanga ikintu ciza mu isi y'ijuru imana yahaye umuntu no rugo mutuze umuntu udakunda urugo rwiwe yokundi kanisa tegere nge kurangiza umuntu udakunda urugo rwe tiyokunda itorero nemba shobora kunanirwa gusengera umugore wanje n'abana baje kuko muri yisi nizo bintu bimfiti yagaciro gakomeye cyane mu mubiri nizo bintu kunda kurusha ibindi byose no umugore wanje n'abana baje nimba shobora kunanirwa gusengera abo bantu tarukundo mamba kunze kumekuwa kelele kidogo acha tuimbi Mungu anatupa nguvu ya kushinda tumutii Yesu na situta Shinda, shinda, ufu ya kushi. Shinda, shinda, shinda kila saa. Mungu anatupa, ufu ya kushinda. Tumuti Yesu na. Ikimanya sozo kunebuga, nukuna ni wakuse. Gusenga ntikubangamira gushaka ifaranga gusenga no gusenga gusenga no gusenga rero iyo mtu yananiwe gusenga aba yaranebwe iwe wa mumuka abari feble ntambaraga bagifite nico gituma abantu bazabarara abanyama n'injoro batatese abandi bakarara basambana n'injoro bagasambana abandi bakarara babatera mu bikunduke abandi bakarara bashanwa namazi sinzi ko tuvuze umuntu yananiwe gusenga umuntu yananiwe gusenga aba yananiwe uzima uwo mutu yogambana yoba umugambanye witore Gusenga ntago kugoye gusenga kuva amagambo abiri gusenga biva mu rukundo kundima nishize ruyifiti kuko isukunda ugihumwana ukunda umuhumwana rero kwegera imana kwegera waza kwirirwa waza kumusoza imana umari ndagutse kurasenga numu
mukunzi wacu iyo umuntu yaganira n'umukunzi we azagira amahoro yo mu mutima none nimba utazawegera imana urayikunda zomara ni n'umwikana muri bana wacu umurimo ugoye cyane n'ugusenga kuririmba biroroshye kuyobora ikanisa biroroshye gusengerwa ku pasiteri biroroshye gusengerwa ku bindi biroroshye ubuhanuzi bunyine bureze ariko ikintu kigoye ni ugusenga imana ni ukwegera imana kandi umuntu usenga mukuri no mu mwuka ubu nyine karabizira mu bwoko bwacu karahigwa mukwa kubera iki azashaganya sisiteme buri muntu arugira sisiteme uzugira sisiteme iyo usanze uzushaganya amapepe y'umuryango bakaguhika Amen. Hello? Turavuga makuru yose hano. Yose. Ubundi ni umugore usenga ni igitangaza mu bwoko bwacu. Umugabo usenga sa ni igitangaza ni kikigoji. Umukobwa n'umuhungu wawe usenga ni kawo tabwenge bafite. Barasase gusenga niwe muri mugoye mwitorero ka niwe mwiza mwikanisa ahundi muri mu mwiza mwikanisa ko gusabana n'ima ko guheragana n'ima mukirwa mukanira none n'udasenga gusoma ijambo ry'ima iri jambo ry'imana nijyo risari duha kwizera biravuga ngo kwizera ngo kuzanwa n'ijambo no kumva ijambo ry'Imana iyo nasoma ijambo ry'Imana menya Imana muri njyewe kwizera kugakura cyane none nasenga ngahabwa imbaraga zo kunesha inyuka mibi y'abadayimoni ijambo ry'Imana twese ntiduhuje intambara ikiza kitunesheriza intambara n'Imana yacu iyo nanegera Imana iyo nasenga Imana kavamo mana ni wa buhungiro bwanze reka gusenga ni uguhunga ntimuzi ko twahungiye ino kubera ko ino hari umutekano iyo umuntu yasenga aba yahuza mwuka yarambwiye ngo abantu bose badasenga bari iwabo baratekanye ariko abakristu bose ntibatekanye bagomba kuzoza abahunga kandi ubuhungiro bwabo ni umwami Yesu kujya abantu bataza basenga baratekanye timukagira ikibazo bari wawe ariko umuntu wese usenga cyogira amahoro ugomba guhunga bafata abantu ugabahungisha babaca umugore babaca umugabo abahungisha kabanga mana nakugize ubuhungiro bwanje nakugize ubuhungiro bwanje ese wowe intambara zije Zuse. Rero umuntu yananiwe gusenga. Izimana tiyo bisho. Ibyo mbivuga iki? Mukarambwe ngo komeze ngo uzosurebera ikanisa muri wewe. Nusoza ubona ufite ubujustu uzumenya ku ikanisa ribyuse. Nubona ikani uranebwe uzumenya ku ikanisa ryose rinebwe. Ge yabashumba ndabakopesha mukaza murebera kanisa muri bibi uzugireberamo nuzoza ubona urumunebwe uzumenye kanisa ryose wari gambaniye rinebwe yarari gurishije mani tubabarire
icyo ni kibazo niba musa imana yaramubwiye ngo musawe kugira ngo usengere abandi bakoze mu ikanisa bagufasa umurimo banze bazamuka hanyuma ufata umwuka kurimwo ububaheho mwebwe muzamushingira kuki iyo mugiye gusengera abakoze muzamubazamukana ku musozi ugafata umwuka kurimwo ukawumubaha Emutada seng. Murimo w'Imana bayarawunaniwe. Bayaranebwe. Ibisigaye ni ukwishakira inzira. Bibiliya yatubwiye muri Zaburi ngo Uwiteka ngo asahe ubwoko bwiwe imbaraga. Ngo isa kabiri ngo asabahe umugisha ngo ariwe mahoro. Umugisha w'Imana uva ku Mana. Iziha abacu n'amahoro. Namahoro yo mu mutima namahoro yo mu mutima Mwami Yesu warakoze wampaye amahoro mu mutima undindira muri isimbi Mwami Yesu warakoze Emo turaratagifitanye usabane nima amahoro azashira kandi niwe murimo wa sata aza dutandukanye n'Imana ariko akadusigira inshingano n'imirimo kuko imirimo ni inshingano ntacyo bibwiye satani si shetani amewafukuza Adamu na Eva katika Edeni ntabwo ari satani wirukanye Adamu na Eva muri Edeni ewe yakoze umurimo we yabatandukanyije n'Imana abasiga muri ede ni imana yabirukanye muzosome neza satani arize kuzogusohora mu ikanisa satani arize kuzogukuraho amavuta y'ubushumba satani ntavize kuzogukura mu ikora satani sazakora aza gutandukanya n'imana mu mwuka akagusigira umurimo n'inshingano ari utakigira usabane bwawe n'imana rero uko niko kubura amahoro mu mutima nibo bantu dufite bene wacu benshi bagabo benshi basenze batagisenga none batandukanyijwe n'Imana mu mutima ariko basigana imirimo n'inshingano dufite abagore benshi basengaga Imana babaga ku mutima w'Imana ariko benshi bananiriwe imbaraga dufite abagabo benshi bananiriwe imbaraga natwe iriya muri Kenya hari abagabo bari abanyembaraga bageze Nairobi bakubita ikiki singo bararambarara dufite abayo barabanyembaraga ariko bararambaraye kubera iki birengagije gusenga birengagije kwegera Imana ese mbasi gusenga okay twari tuvuze ngo biva mu rukundo utakunda Imana n'icizera yifitiye kandi umuntu udasenga ntashya tokora ntasu satani atamukoresha nicyo gituma musa mubona umuntu akamaguruka mu ikanisa agatuka undi mu ikanisa abantu bagahaguruka bakagwana ni igitangaza ejo twavuze abantu batatu baba mu ikanisa tubwira abantu benshi mu ikanisa batarakizwa bataza agakiza dufite abagabo benshi batarabona agakiza dufite abagore benshi bataza agakiza aba baba mu ikanisa baza bakora imirimo yose mu ikanisa ariko ntibaza agakiza Yesu ntarigaragara mu buzima bwawe ntibamuzi n'umuzi ariko imirimo yose mu ikanisa kubera ko ari abanyedini bakuriye mu idini bazi kuvuga bazi kuyobora bazi kuririmba noneho zama byitwa nkaho ari bwo bukristo oya ubukristo no guhura na Yesu akaguhindura semena amen Yesu akaguhindura kabona Yesu abarasanze mu busambanyi abakurayo abandi abakuye mu butsinzi abakurayo abandi abakuye mu mishinya abakurayo abandi abakuye mu burosi abakurayo none wewe Yesu yakumariye iki Yesu yakumariye iki nimekutana na Yesu
yeye mwenye uwezo akaniokoa, yeye mwenye uwezo kaniokoa, yeye mwenye uwezo kaniokoa, yeye mwenye uwezo. Karama ya sala bari mu mwishima we turaburi Yesu arabamurikira harabandi Yesu yasanze arabanyaburakari ariko ngo abageremo urashira burashira burashira abantu akava ngo nukuri uramutwera kishishwe kandi kirazira kazirizwa kwita umukristo tibibaho ubundi nabandi bagomba kuguhamya kuri umukristo. Amen. Turi kumwe. Nta muntu wemerewe kuvuga ngo jewe ndi umukristo. Oya, nabandi bazaba kubona ishusho ya kristo bakava ngo uriya mama yarakishishwe ngura mu papa ngo no mu Kristo nico gihuzubawe choni gice cyambere kiba mu kanisi gice cyakabiri nica abantu batigeze buzura umwuka we ariko babatijwe babatizwa bagiye gushaka abandi babatizwa kugira ngo bashe mu ikorari nkuru ubundi habatizwa uwa kishijwe wizeye umwami Yesu ni ubatizwa hari abantu bagisabwa kubatizwa kongera kandi kubatizwa busha kuko babatijwe bakimwitabi tababatijwe bakimwitabi ejo bundi hari umwana waje kumbwira umugore umukobwa arambwira ngo nabombotse ntarabatizwa nono ndagenda nyine ntibantenga ngize imyaka yose nza kubatizwa nyuma ariko narashatswe kugeza none mutima uracandega kuko nabombotse kandi mwumva igitangaza abanyedini bagatenga uwabatijwe ntibatenge utabatijwe bombi bakoze icacu ubusambanyi. Ayo makuru tube tuyashize ku ruhande n'ibindi byiriya tutazi sinzi ukuntu nari mvuze. Emu tataki tsegeri mana hatsa tokora niso tumamuza mwamba mubona abapasteri bakagwanira mu kanisa navuze ngo hari bice bitatu mu kanisa kandi kimukaza mwitiranye abakristo hari ico gice cyambere cy'abantu batigeze bakizwa ariko bokora imirimo yose isa mu kanisa sikwemeze hari ugice cyakabiri cy'abantu babatijwe ariko ntibuzura umwuka bara na bakamere murabisanga mu byakozwe n'intumwa bice 8 kubera ku 14 kumanuka aho Filipo yagiye mwivuga butumwa bwiriza abantu barizera barakizwa arababatiza ariko ntibuzura umwuka we dufite ikibazo cy'abantu batigeze buzura umwuka we nibo bagoye itorero kugeza no baracyara bakamere kamere kamere kagera ni kice cy'agatatu cy'abantu buzuye umwuka wera biravuga ngo abayobogwa n'umwuka wera nibo bana b'Imana rero nimuzuza mubona abantu barwana mu kanisa tamukristo mubona abantu bayi batuka tamukristo tamukristo zusa tamukristo umuruzo abakristo babaroze mubanyamurenga haba abakristo babaroze barahaba mtegerega makuru. Amen. Timwamuvaga kera ta mu Kristo zuroga mutegere mworohe gakeya gatoya ta mu Kristo zuroga ushwana Yesu yamusize kujya abantu baza bashwana mu kanisa Yesu baba bamusize hanze bakama bagwana ibipfunze Yesu ntabahari baba basize Yesu Yesu se yokwemera ko ukubita igipfunze aba yaraguciye Yesu aza guca
sinzi jambo ejo baratubwiye ngo warukuntu ngo pasteli ngo ubu batumvikana mwihangane cyane kuvuga iryo jambo narababaye cyane narayimbabaye cyane nabayimbabaye cyane kubera ko Imana nje yangize ukundi pasteli wanyu mwese w'ubwo cyo tumaza mvuga aya magambo yose kintu cyose kubera ko abantu bishu ubwo sange na kamari minsi 21 n'insabira ubwo kimbabaze bamwe kabarabwiriza ubutumwa abandi kabarabwishije birashoboka ko umpasteli yonaniza abandi ariko nta mukristo yonaniza abandi muziko haraba pasteli badakijijwe muziko haraba pasteli bashizweho n'imijyango yabo wanasumbuwa kanisa nta mukristo wokwanga macakubiri nta mukristo wokunda amacakubiri kibishoboka ntibishoboka ese umuntu ufite umurimo yabona umwanya w'amacakubiri umuntu wawe usenga umuntu wawe wingingira itorero yabona umwanya gutewa amatiku kujya umurimo niwo utuma umuntu asenga iyo umuntu adafite umurimo ntiyo gusenga senga ubujya zahagurutsa itorero akabageza kumana afite ubwo bafite agahinda ariko umuntu udafite umurimo ni mafu mafu none tubaze dukore iki kugira ngo tukiswe abantu bogwanira mu kanisa abantu bomarana mu muhana kandi bose bitwa ko ari abakristo baba mu kanisa umuntu akisarana n'undi ariko mu mutima nguwo gapfa abantu bato babakira mu kanya gutya bitaye agahinda bitaye agahinda iyo ni kasiya umuntu akabuza abakristo ngo kuja gusenga kuja gusenga we ufite abakristo bo kubuza kuja gusenga ese mbazi umushumba ni umushumba wa Philadelphia cyangwa umushumba w'abakristo none ni bishop w'abakristo bose ahari hose tugomba kumwubaha kumushumba rero nta abakristo afite hano ba Philadelphia semene amen cyangwa ino haruko muza mu bikonzi umushumba n'umushumba yogera hari hantu hose bakakwita pasteli none nimba ubuza abakristo kuja kumva imana kuja gusenga kandi nini mbaya nikiye kibazo wagize pana kibibaho muri ihangana cyane ndagenda avuga nk'amagambo ariko umwuka arambwiye ngo nshamburiye ubu nyine ni ugusenya ibindi bikubakika tubanze dusenye uwo mwuka w'abadayimoni uzana amacakubiri mu rugo tuyashamburiye dutere haleluya dushamburiye uwo mwuka wo kutumvikana muzamure amaboko dushamburiye uwo mwuka iyo mubonye gutya ngo nibabanga ngo bakabatuka
kibitu byinshi babampora umuntu umeze n'ikishana urabisanga tayo igatana 11 none unesha guti yo ntambara nibe shambara vuga ngo nuza kwegera ima ukibuka kuko ari wakugire na ubanze umubabarire umare kwegera nukige ari gitoya imbabazi umuntu utagira imbabazi tagategereza imbabazi z'Imana imbabazi imbabazi je ni imbabazi amezayo ndazigishwa kandi Imana ikeneye kugupasinga izikuzanira abutegerezwa kubabarira Imana yaye kwigisha gukunda igomba kuzana abanzi kugira ngo bakunde iyo wawiga gukura mu mwuka sikwemeze Imana zikuzanira ibi nta munyeshuri wosha muri ndi shuri atabanje guhabwa ikizamini benshi rero batsinzwe ibizamini baratibuka barananiko akantu gatoya gusa bagutuka wewe tumenye ko ari ikizamini gitoya Imana iguhaye nawe ukamutuka ukabudatsinzwe ugasubira inyuma ge kurangisa umugisha ukomeye Imana iziha abayifite ni amahoro ni amahoro ni amahoro yo mu mutima kandi natanga umuntu aza kwisaha amahoro umuntu wihana akamabona bivuga ngo rero Satani ni umwanzi w'amahoro Yesu ni umwami w'amahoro ni ukuvuga ngo Yesu yaze mu bantu badafite amahoro bakabona bakabona amahoro abantu bose babuze amahoro banze Yesu ngubira ngo abaha amahoro utayafite tuya heshunze kandi abananiwe mu mwuka bafite gahunda yo kunaniza abandi mu mwuka nisho gatumira twadushe mu mwuka tihabamwe umugore tihabamwe umugabo tihabamwe mabukwe tihabamwe databukwe tihabamwe bishopu tihabamwe pasteri tihabamwe mayini tihabamwe mama tihabamwe papa mu mwuka ni mipaka ugutema n'ugusenga gusa n'ugutemana mu myuka ariko mu gitondo papa wabyutse wabyutse neza eh ariko mu mwuka mugahurirayo kobaki tubaza bamera umuntu nagutuka umutegereze mu mwuka amen semene amen umuntu nakugirira na mureke muhurire mu myuka ariko nuhangana na papa wawe arakuvuma izo nazo se ari amakuvuma kandi bibeho nuhangana na nyoko bukwe arakuvuma kirazira kikaziririzwa guhangana n'umuvyeyi wawe kirazira kikaziririzwa guhangana abanyuma n'abashumba bayo wo bavuma kandi bikaba muza mutegereza gusa tuje mu myuka n'ijo mugito papa wazuse neza wiriwe neza papa mama wiriwe neza tiniriwe neza mwana wiriwe neza tisaho nuko tutegereze gusa mu myuka ni mipanga mu myuka ni mipanga tumpe bwana tufu bwana sasewe ngawa ni musome muri ruka mirongo 21 ku murongo wa 16 ndangise ni mwadu ihusi mirongo 21 ku 16 mwumve uko ijambo rifuse ariko muzagambanirwa n'abavyeyi ba ndasa n'abavandimwe n'abene wanyu ndasa n'inshuti za ngo bazishisha bagwe burimo ngo kandi bagize gute babampo tusha kurekera abantu bane bashobora kugambanira umuntu zihuse cyane ari nacyo kibazo dufite mu banyamurenge nabo bantu bane gusa bane gusa umuntu wa mbere ni umuseye umuntu kandi ntawuja kureba umujeyi wiwe uwa kabiri ni umuvandimwe ntawuja kureba umuvandimwe uwa gatatu ni mwene wawe kumurango abanyankore se
bo kugambanira se oya ni bene wanyu wakan ni shuti ese hari umurozi uri muno kumurawo hari umurozi mwamubona hano aha hari uwo mwamubona uwo mwicanye ku arakese none nijoro yo kugambanira subiremo mutege hari umurozi mwamubona hano uwo rero ariko barahaba uwo mwicaranye arakese ninjoro yo kugambanira mwumvise nkuba ngo udakekera ko yo kugambanira ninjoro yo kugambanira nibene wacu wa mbere ni umubyeyi ubu nyine ababyeyi nibo baba baraga abana babo ibigirwamana n'uburozi mwumve abo babyeyi nabajije abana n'urubyiruko ndababaza ngo se ko ababyeyi bacu basenze imyaka myinshi uzogenda ubaza umubyeyi wawe se ko wasenze cyane hari icyo Imana yavuze ku ruzaro rwawe nusanga ntacu zigwaneho kuko umuntu usenga ikintu cya mbere Imana izi mu isezerano izivuga ku ruzaro rwiwe amen turi kumwe umuse ugomba gusenga Imana ibi umuse yayegera Imana cyane tuva dufite abasaza basenze ari abakene Imana ikavuga ku ruzaro rwabo nyine barakize kandi barabanye neza ariko basaza bari abakire ariko batasengaga bibigirwama abana babo ntibanakiramukanye bafite n'ibibazo ese mbazi umugabo ababyeyi bakagira abana batanu b'abasore kandi bakize babagabo ariko ntibamugure n'ihuzo ese ikibazo ni cy'abana cyane cy'ababyeyi twabajije ko mucecetse hari abantu bafite bene icyo kibazo tubasengere barahari benshi dufite ababyeyi bafite agahinda k'abana babo hari umwe wanyegere hari yarambwira ngo amaguru yanje ngo yaravunitse ngo mfite abana banje babiri ariko ntawuzi uvugana n'uwo arambwira ngo pasite usengere amaguru yanje yaramugaye kubera kuja gusenga yari umukecuru abana banje b'abahungu babiri ngira ntawuzi uvugana n'uwo niko gahinda afite tegere nimba umubyeyi mama wewe ugafata ikigirwamana ugaha umwana wawe kuko umuntu atanga icyo afite wase imyaka mugezemo niyo gusenga mukaraga abana banyu mugasenga mugasazana amakakama ariko se nimudasenga mwaravuye mu byanyu muzomarana hano mutukane mutemane imipanga hari abafite imijinya hari abantu bafite imijinya mu mitima batakigira Imana kumutunga ukuboko azoguca ukuboko ani tubabarije semene amen tumpe bwana tukufu haleluya rero iyo umuntu yasenga azagira amahoro yo mu mutima ijambo rya kabiri nzarivuga hejo kweswa hezwa umuntu wese ufitanye randevu yo kubonana n'Imana mbese umuryango wo kwinjira ngo uhure n'Imana ni irembo ryo kwezwa ni ukuvuga ngo umuntu utejejwe ntashobora kwegera Imana rero bisaba guca mu irembo ryo kwezwa abantu bose begera Imana baba mu buzima bwo gusenga babayeho mu buzima bwo kwezwa kuko Imana niyo yera gusa naho abantu tubaho mu buzima bwo kwezwa kandi kwezwa hezwa igicafuye uko mwese aya mahuzu mwambaye abanyesuku hari nk'abantu bagira isuku nyinshi bazaboga nka gatatu kane ku munsi abagira isuku nkeya bakoga kabiri hari abagira isuku gake cyane
bakoga rimwe ku munsi harabagira isuku nke yashize baza basiba ku munsi umwe harabandi baza basiba kabiri ni kibazo cy'isuku gusa isuku ni gitangaza isuku yemeze mu buryo bwo mu mwuka navyo nizo gucafuka si gitangaza igitangaza ni kutamenya ko wanduye umese harabakora icyaha ubwo bakamenya ko banduye bakihutira kweswa hakaba nabandi bakimarana imyaka iminsi ibiri abandi bakagira ukwezi abandi bakagira umwaka icyaha kiza kibora mu mutima cyamara kubora kikangiriza ibyiza byawe byose kiza gikuramo amahoro kigakuramo ibyishimo kigakuramo umunezero kigakuramo gusenga kikagukuramo ibintu byose kikagukuramo guseka iyo icyaha wagitindanye mu mutima wawe kiza cyangiriza ibyiza byawe byose cyo gituma rero si gitangaza kwandura ariko igitangaza ni kutamenya ko wanduye umese muhaguruke dusenge imana ibaho umugisha shinda shinda uvuya gushinda shinda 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 kirasa mungu anatupa Uvuya kushinda tumuti Yesu nasi tutashinda Rero gusenga kwa niko kunesha kwa kumkaribia Mungu kwako ndio kushinda kwa Mama reka ukumwese duhuje intambara umuntu asagwana intambara ye mutakagira intambara ye muri uku twese nti duhuje intambara dufite Nico gituma gomba gusenga Imana kegeri imana ikakugwanirira gakubera hafi gakuneshereza ninjoro mu mwuka semene ame tumpe bwana utukufu tugiye gusambriya impamvu izituma udasenga impamvu izituma udasenga uri umukristo uwo n'umwanzi wawe n'umwanzi wawe kuko gusenga kwawe niko kunesha kwawe gusenga kwawe niko guhisha abana ba gusenga kwawe niko guhikuba ku rugo rwa gusenga niko guteza itorero imbere nawaombea sana wachungaji kwa sababu na mimi ni mchungaji ukiona unashindwa maombi ujue umeshindwa kanisa nubona unaniwe gusenga uri umushumba uzomenya iki kanisa sijyawe soka cyangwa uha abandi basenga kandi bikantangaza cyane umuntu ushobora kwanga abanyamasengesho kubera ko mu bwoko bwacu dufite imyuka ibiri dufite umwuka wa dufite umwuka wa wa Herode n'uwa Absalom Herode ni umwuka wo kwica abana b'abakuru Absalom ni ukugwanya basi ku ngo niyo myuka gusiri mu ikanisi twatugwana nayo ubunye ba Herode gana ababyeyi bacu badakene ko abana bakuru ufata inyundo bafu kagenda bishe bagana na Absalom bakeneye gukura base ku ngo abana batoya bakeneye kutumvira base ni imyuka ibiri gusiri mu ikanisi abasaza babaye hari umwe waje Nairobi umusaza aratubwira ngo yumvisha ngo bari mu majaribio ngo ababo ngo barabahudumu ngo yasize bari mu majaribio agaragana Nairobi yahunze ngo none ngo yumvishe ko basengewe ati none natwe tumusenge umusaza ungana gutya urakora iki soko toye abacu barasengewe twari kumwe mu majaribio tinanje ni musenge uzokora iki twamwumva uwo mwuka dufite uwo mwuka w'abagabo bakuze basenze imana ariko badakene gutoza abantu basenga bakabirukana bagahangana nabo hakaba nabandi bana badafite discipline twemeze bashaka gukura base ku ngoma niyo myuka ibiri gusiri mu ikanisa Hello Amen rero reka dusenge Imana Imana ibaha amahoro semene Amen umuntu ubuza amahoro nagira amahoro mu izina Yesu niwe mwami w'amahoro tukemere kubaho mu buzima budafite amahoro birashoboka ko ninjoro ukora ikintu kikakubuza amahoro ariko mu gitondo Yesu arahari kugira ngo aguhe amahoro
imana iguhaye umugisha umugisha wa mbere imana izitangana amahoro ukajya ufite amahoro ukajya bike ufite amahoro ukajyama ukaba impunzi ufite amahoro kuruta kujya byinshi ta amahoro ufite rero reka dusenga imana hanyuma imana ibagirire neza mana data mana ihoraho siringiro bitangaje imbaraga zima mana data dore abagabo babusa amahoro abagore babusa amahoro abakobwa n'abasore babusa amahoro yo mu mitima bitewe n'izo bakoze satani yabakoresheje yabatangiye n'imana bituma babura amahoro yo mu mutima barasenga ariko babuze amahoro bazamura amaboko bakabura amahoro basenga bakabura ibyishimo mana bagusuye agahinda agahinda kari mu mitima yabo reka bihane reka bakugarukire kugira ngo ube amahoro mana buri muntu wese agira amahoro mana kandi buri muntu wese atanga icyo afite tugukomeye amashini mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amen.